ni cyo abantu bamwibeshyo Scovie. Akenshi cyo nyambona bakunda kugaruka bona ubwo babimubwira na mahane. Ubu ni we Scovie. Iki ngiki ndakikubaza gisa nkaho ari ikibazo kimwe ariko gikubiye mu bibazo byinshi, mu kugisubiza kugira ngo n'abantu basobanukirwe neza byaba byiza uje kugenda udetaye kuri buri kibazo. Byavuzwe yuko Scovia yirukanywe aho ngaho, musanzwe mukorana mwahururaga mu kiganiro, bivuga yuko agiye kwerekeza kuri Radio Rwanda nk'uko ndi kubibona muri comment ziri imbere yanjye, ndetse binavugwa yuko agiye kwita ashinga televiziyo ye ejo bundi mu kwezi kwa cyenda. Ukuri kw'ibyo ngibyo nk'umuntu mwakoranaga mwahoranaga umunsi ku munsi, umwana wakuze yinywera amata yinywera imfyushyu ewana arengejeho urumogi haracya ntago amata abangikana n'urumogi yago. Docteur mbabarira nari mvuze ntashyizeho docteur arabura iki? Ntabwo umugabo ntabwo umuntu ashobora gutinyuka ngo abwire urwego runaka ngo harabura iki ngo ufunge umuntu runaka. Yago hari amakosa yagiye akora atarabi ibyaha, kubera ko yaza kuba ibyaha ashobora kuba yarafashwe. Hari abantu bakunda Yago, ahangaha abantu benshi cyane mu by'ukuri batangiye kugera banamya yuko ahangaha bagaragaje urwango rudasanzwe. Ibyari showbiz bwa mbere ahangaha bishobora kuba byabaye mu rwango. Ntabwo ushobora kwicara ngo wifurize mugenzi wawe ngo nakurikiranwe ajye no gufungwa. Wow, it's another beautiful day, my beautiful people. Kasi episode niko nitwereka nizere ko umeze neza cyane ukurikira gahunda zacu zose. Nizere ko umeze neza cyane. Fata amasegonda make cyane, byuze isegonda rimwe urebe nimba warakoze subscribe. Nusanga utarayikora ubanze ukandeho, hanyuma urangiza ukande kuri like. Ibyo nibirangira ujye kukazogera kugira ngo buri kiganiro cyose tuzadushyiraho kitazajya kigucika, hanyuma tubashe kuganira ku bintu byinshi cyane. Dufite amakuru menshi cyane tugomba kuganira uyu munsi, tugahana n'ibitekerezo mu buryo ubutaziguye kandi mu buryo ubutabogama. Duhereye ahangaha Jihadi ari kumwe na mugenzi we witwa Fata ku mavuta, bicaye hasi bakora ikiganiro cyazamuye amarangamutima ya benshi. Abantu benshi cyane bakomeje kugenda batangaho ibitekerezo, ariko nawe dukeneye ahangaha kutubwira icyo utekerezaho. Bakoze ikiganiro bavuga yuko uwitwa Nyarwaya Innocent abantu bamenye cyangwa se bakunze nka Yago agomba gukurikiranwa na Ribu, agomba kubazwa ibijyanye no gukoresha ikiyobyabwenge cy'urumogi, agomba kubazwa ibijyanye no gukangisha umukobwa, ndetse akaba n'umuhanzi witwa Dabiju ko afite video ye y'ubwambure cyangwa se video ye ari gukora bya bindi biteye isoni. Ibyo ngibyo ni ibintu byarazamuye amarangamutima y'abantu benshi cyane. Nagira ngo tuze kugenda ngira ngo uri kubona ko ari video iriho ibitekerezo by'abantu benshi cyane, ibitekerezo birenga bikabakaba hafi muri 500, ni ibitekerezo byinshi cyane vraiment. Ariko se kandi wowe urabitekereza, gereka tugendana akantu ku kandi kamwe kamwe, hanyuma tugende duhanaho ibitekerezo. Kaduheraha age bwinshi ibyo bintu uri kubikoreshwa n'urumogi wa nwanyu ubuturage bwinshi. No kwiga ibintu ukoze ingeso y'izo ukoze irakugaruka, irakugora. Umwana wakuze yinywera amata yinywera imfyushyu ewana arengejeho urumogi haracya ntago amata abangikana n'urumogi yago. Nyamara kandi rimbi iri kugenda ihinduka mu birego by'abari n'abategarugori, mu birego byo gufata ku ngufu, mu birego byo gutera amada, mu birego by'ubwambure, mu birego by'ibikangisho. Ko mu minsi iri imbere ribu nabonaga ifatiraho zagenderaga mu birere, byagenze bite? Byagenze bite? Ahubwo byagenze bite kugira ngo reka nkubwize ukuri, nta mpamvu n'imwe n'iyingi ya kirazira ishobora gutuma umugabo abyuka mu gitondo akifuriza umugabo mugenzi we ngo nibajye kumufunga, nibajye kumugenzaho ibyaha ibi n'ibi. Mu by'ukuri keretse habaye harimo bya bindi twita ngo imikino y'ibirarane cyangwa se ibibazo bindi abantu bafitanye, abantu baba bataramenya, ugasanga wenda umuntu yigeze kurimiraho undi itaka, ariko nawe akavuga ngo wenda ahangaha niho mubone yerekana nange murimire itaka. Mu by'ukuri biranababaje gutinyuka ukavuga yuko urwego runaka abanyarwanda bakunda, abanyarwanda bagiriye icyizere, ukavuga yuko rudakora neza kubera ko rutafunze umuntu runaka. Reka twe no kuvuga ngo Yago ko rutafunze umuntu NDVD runaka, usanga barashyizemo pose nka ya ndirimbo ya Renaissance cyangwa se cyangwa se aba Big Energy n'ubundi bibera muri
abandi bana twe twavukiye mu gitego ariko amakuru arimo ngo nuko afite mwene wabo muri ribo ni bivugo ariko sinumva noneho kuntu umuntu ashobora kujya kukurega izo nkuru z'ibihuha bakabyihutisha vuba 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 bikarangira bigeze no mu rukiko zero minute ugahita wisanga imbere y'ubutabera y'ubushinjacyaha ubugacya bakakurekera urukiko ariko kano kanya akaba ari umukobwa uri kuvuga ngo njyewe nakorewe ibikangisho umuntu yamfashe video z'ubwambure zanjye turyamanye kuko yari boyfriend wanjye ariko azifata nabizi na ruhare mbigizemo ari kuzinyoherereza mbwira ngo ninatuza izo video arazishyira hanze izo video azigize ibikangisho cyane akaba yaratanze igitego ikirego tariki 3 z'ukwa gatandatu aka kanya n'ubu ngo bakabatarakorerwa ubutabera noneho icyatanzwe mbere cyacano kikuhutishwa kikanaburanishwa ariko mbo burya akenshi na kenshi iyo umuntu agiye kuba umusesenguzi umunyamakuru umuhinzi umuturage akaba umugenza cyaka umushinja cyaka umucamanza akenshi na kenshi imirimo ibiri ntabwo ushobora kuyikora yose ngo uyikore neza mu byukuri aho ngaho uba watangiye kwinjira mu nshingano z'abandi ntabwo mu byukuri tuba tuzi icyo bashingiraho bafata urubanza runurunguru bakaba ari urwo rubanza ariko kandi nanone ikirego cyabanje cyakaba ari cyo gisuzumwa mbere nanone ibyo ngibyo nabyo ntitubyirengagize ngo nanone tube biased cyangwa se tujye ku ruhande rumwe ngewe natanze ikirego mbere undi muntu akaza agatanga ikirego nyuma bakaba ariwe babanza gukurikirana ikirego kiwe natangira gutekereza yuko habayemo itonesha ndetse n'izindi mpamvu nyinshi cyane zishobora kuba zabiteye wewe ushobora no gusobanurirwa ukazumva cyangwa se ntunazumve nabyo birashoboka kabisa zirabyuka ibindi byurimo n'ubugoryi sana ndakumena umutwe abo bantu urimo abo izo njije ibyo bigoryi biri kumwe nabyo dore ko nawe urinjije murabigenderamo mwese ngo abagogwe kwanza sinabanyarwanda aka kanya noneho ni nako yavuze yego yauye kongeye ngo abagogwe kwanza sinabanyarwanda ibyo bintu byakusimana docteur mbabarira nari mvuze nashyizeho docteur arabura iki ntabwo umugabo ntabwo umuntu ashobora gutinyuka ngo abwire urwego runaka ngo harabura iki ngo ufunge umuntu runaka yago hari amakosa yagiye akora atarabi ibyaha kubera ko yaza kuba ibyaha ashobora kuba yarafashwe nk'uko abantu babyita njyanga nta muntu n'umwe wogushinza hari amakosa abantu bamushinza yagiye akora hari n'amakosa abangaba abantu bagiye babashinza bagiye bakora bamwe byavuyemo n'ibyaha baraburana imbere y'ubutabera ariko hari abantu bakunda yago ahangaha abantu benshi cyane mu byukuri batangiye kugera banamya yuko ahangaha bagaragaje urwango rudasanzwe ibyari showbiz bwa mbere ahangaha bishobora kuba byabaye mu rwango ntabwo ushobora kwicara ngo wifurize mugenzi wawe ngo nakurikiranwe ajye no gufungwa ibyari showbiz ahangaha biba byamaze kuba confirmed ko mu byukuri uwo muntu mufitanye ikibazo cy'urwango cyangwa se ikindi kibazo kitari showbiz ahangaha tureke kubeshyanya n'amatiku abantu bafashe bayahindura urwango ku kigero cyo hejuru ku mpamvu zabo cyangwa se ku nyungu zabo bwite so reka twikomereze n'andi makuru menshi cyane batandukanye icyo nakubwira cyo kuri biriya bintu tumaze kuganira uduhe igitekerezo hanyuma nurangiza uze no kuri iyi nkuru uri kureba ahangaha naho uduhe igitekerezo ahangaha ndi ni kuri Twitter kuri uyu munsi mu masaha make cyane cyangwa se mu minota mike cyane ishize ndi hano mu kiganiro nibwo mbonye inkuru igeze kuri Twitter ivuga yuko uwitwa Sandrine Sheja yamaze kwakirwa n'ubuyobozi bukuru bwa Radio Rwanda nk'umuyobozi mukuru wungirije wa Radio Rwanda akaba agiye kungiriza Kirofasi Barore nk'uko uri kubibona ahangaha mu mafoto urabona ahangaha nuko ndeba ifoto iri gutinda gufunguka ariko yafungutse uramubona ahangaha ni uwo mubyeyi ariko uramukanya na Kiro na Kirofasi Barore amuhereza ikaze muri no institution n'ahantu yageze mu minsi yashize ashyizweho n'inama y'abaminisitiri akaba yaravuye kuri Kiss FM hagiye havugwa amagambo menshi cyane ageze muri kino gitangazamakuru ariko wowe ntabwo ndibuze kujya mu bintu byinshi cyane ese urabona we mu by'ukuri Sandrine Sheja agiye guhindura iki muri kino gitangazamakuru harabiye bavuga yuko arabishoboye cyane abandi bavuga yuko nta kintu gihambaye agiye gukora muri kino gitangazamakuru abandi bagiye bavuga yuko asanzwe ari umuntu uvugira abantu n'ubundi ahangaha agiye gukora agiye muri kariyeri ye neza ariko
wowe mu bundi urabitekereza iki ubona re iki agiye gukora muri kintu gitangaza ngo tumwifurije kugira imirimo myiza cyane hanyuma reka twigire kuri uyu muntu muri kureba ahangaha ngira ngo muri kubibona ni abantu benshi cyane bagiye bandika yitwa Mutesi Scovi amaze imyaka igera irenga ibiri akora ku gitangaza mukuri kitwa BNDB FM havuze havuzwe amakuru menshi cyane avuga yuko uyu mubyeyi yagiye gushinga igitangazamakuru cye yagombaga kugishinga ngo yakire igikombe cy'isi cy'aba vetera haza kubamo ikibazo cy'uko kitabirana mu Rwanda ngo biza kuhita bimukoma mu nkokora umushinga we awegeza inyuma hanyuma rero ku munsi wejo mbere yuko umunsi urangira nibwo yanditse kuri Twitter ashimira abantu bose babanye muri kino gitangazamakuru abantu benshi cyane buri wese yagitangaye ibitekerezo bavuga ngo Scovia yirukanywe Scovia agiye kuri Radio Rwanda niyo mpamvu narimbaje kuri no nkuru ya Sandrine abandi bavuga yuko agiye gushinga televiziyo ye ibyo ni bitekerezo by'abantu bandi bakavuga bati kuri televiziyo kuri Radio Rwanda Scovia nk'umuntu uvugisha kuri Scovia utayuripfana Scovia ubone bitagenda akahita bivuga nabwo Radio Rwanda yamuha akazi kubera ko yabagiye kubusanya n'umurongo w'iki gitangazamakuru cya leta abandi bati Scovia imikorere ye ntabwo nta kintu kuri Radio Rwanda yabagiye kuhakora nta ubwo byaba bijyanye abandi bati nimba koko agiye gushinga igitangaza makuru cye ebano ngo yaba ari fresh turibuze kuganira n'umunyamakuru bari bamaze igihe kinini cyane bakorana yitwa bavuga neza Jonathan ari buze kuduha mu byukuri ishusho y'ibyo byose abantu bagiye bibaza uyu ngo yaravuga ngo arabe ntago yazana umuntu umwe n'umuceri nka Scovia uwitwa yazagiye yakira abaje mu kigo secret bagiye bandika ibintu byinshi cyane nagera kuri RBC azakomeza gukora uko yakoraga wapi ntabwo byakunda ni ibitekerezo by'abantu benshi cyane bitandukanye hanyuma hari amakuru avuga yuko Scovia yabagiye kuri Radio Rwanda ni ibitekerezo by'abantu benshi cyane ngira ngo muri kugenda mubibona hanyuma uwitwa Agapipi yavuze ngo Scovia amaze gusezera kuri BNDB bikaba bivugwa yuko yabagiye kwerekeza kuri Radio Rwanda hanyuma Scovia araza aramubwira ngo Agapipi koko ni post ifite comment nyinshi cyane zirenga zigera kuri 336 avuga ngo koko Agapipi bamwe bagiye baza biha uyu nguyu witwa Agapipi abandi bagenda baza babishimangira na ni ibintu byagarutswe cyane kuri social media mbiri yuko rero nkomeza n'ayandi makuru menshi cyane ngira ngo murabona ko mfite amakuru menshi cyane reka tubanze twakire bavuga neza Jonathan ku murongo wa telefone atubwire adusubize bimwe mibaza abantu bari kwibaza ibi ngibi byo kujya muri bino bitangaza makuru twumve icyo abitekerezaho Jonathan Tuwaikaz Akoze cyane. Umeze neza. Bashimira Imana. Kuri Ronga na Siasa mumeze mute? Akaze ni ibisanzwe dusangira amakuru. Hanyuma kuri BNDB ho mumeze mute? Naho turakomeye. Yego. Reka ndase ku ntego jona wakiriye gute kubura ubona kwita umwe mu banyamakuru mwahuriraga kuri mikoro kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu Mutesi Scovia mumaze igihe kinini cyane mukorana muri ino institution ya BNDB FM donc wakiriye gute donc ibaruwe yayisezera mu byukuri cyangwa ne wayibonye nk'abari nkuko twayibonye kuri social media oya boss ibaruwe twayibonye kimwe ariko amakuru yo gusezera niyo tutabonye kimwe ubutumwa bwo gusezera nabo babonye kuri Twitter ariko cyangwa umuntu twakoranaga mu kazi hari igihe aba ari kubwira ati ibintu bimeze gutya na gutya ubutumwa rero nabo bongeye cyo kwiyakira cyo narakigize naho singe yasezeraga yari afite amasezerano n'umukoresha we ayo nanjye mfite yego yakaze ndacyagakomeje mu kiganiro nkora masaha 12 kugera saa 4 naho we nawe avuga ko akazi ke kitangaza amakuru ke agakomeje ikinyamakuru cye ko n'ubundi yazaga iwacu ariko n'ubundi afite ikinyamakuru cye kigikomeje rero amakuru yo gutandukana nawe kamemo nk'umuntu mwakoranaga
umuntu mwakoranaga ugera igihe cyo kwagira no kumenya ko akazi gakomereje ahandi twari tumaranye imyaka hafi ibiri n'igice imyaka ibiri n'igice rero twakoraga muri plateau isusurutse yego yari plateau isusurutse aka uburyo bwo guhuza ibiganiro no kubyumvikanaho aka uburyo umenya gusoma geste z'umuntu uburyo ubasha gusoma n'imiterere ye kurakara cyane cyane kurakara kwishima kugira gute ibyo ni ibintu navuga ngo nari maze kubimumetirizaho uretse ko kumubona yarakaye byo n'ikiriya ukunda gukoresha ururimi rwo kuvuga ngo kugira ngo arakare yakurakaza ari wowe akigendera aho kugira ngo umushwane aho kugira ngo umushwane ngo yicare iminsi igira kurakariye ahita atubwira aho ngaho Philip Plata akubwira ati ibi n'ibi ntabwo byanyuze ubu niwe Scovie ugasigara ariwe urakaye ariko wowe rwose ngo ntabwo afite umwanya wo kubika uburakari bw'umuntu igashira indi gataha aho kugira ngo umusigire imvune yayigusigira ukareba uko bimeze urakari burya imvune ho hari ubwo biba byaje mu mikino no kurwana kandi bavuga ko ari gake cyane yakinira umuntu nabi nanjye ubwanjye twabanye muri iyo myaka ibiri ntaho yigeze anyinira ni aho kugira ngo umurakaze we yakurakaze akintu wagishuti yego ni iki uzibukira kuri Scovie kidasanzwe nk'umuntu mwakoranye imyaka ibiri mu rwego rw'akazi cyane ko ari naho twabanaga aho biroroshye rero ni ukumenya akazi twabanaga mu kazi akaba umuntu mushobora gutanga mukavuga muti urabona nk'umuntu wagiye gutashya mu buryo abantu babiri bagiye gutashya iyo bombi bametereza ishyamba hari ubwo akubwira ati iki giti ko dushaka kugitura hariya tugihiriye ibango ibyo rero mu misezerano y'abari mu kazi nabo iyo mugiye gutangira ikivi arakubwira ati tugitangirire he tugiyusirize he mu kazi kacu k'itangazamakuru poze turayifata ryari twatumira nde twaganira kuki odiyanse yacu iri guhumeka iki igihugu kirashaka iki ni iki kigezweho ibyo ni ibitekerezo bimubangukira cyane ibyo rero ni ukuvuga bitewe n'uko aganira n'ubuzima abamo nabyo burya birajyana kuko burya Scovie kimwe mu bantu tubana mu gice cya sosiye politike bamuziho ni uko afite ubugeni bwo kuganira amakuru ariko afite n'ubwo kuyabona burya abanyamakuru turushanwa amakuru yego aturusha rero arusha benshi kubona ayo makuru akagira n'ubugeni bwo kuyaganira muri cya gihe rero ibinyamakuru byabuze amakuru noneho we aba afite story bank ze afite ububiko bw'amakuru ye ku buryo akoramo akaganira ariko no kumenya uburyo yaganira kuko ni hahandi ushobora gusanga umuntu runaka ashobora kuganira inkuru ifite uburemere runaka ibyo tubiziranyeho nk'abanyamakuru nawe uri we hari ubwo ushobora gusanga inkuru runaka inkuru ni zimwe ariko abanyamakuru bazikozeho ntabwo zishobora kugira impact zingana hakaba n'ubwo ushobora kuyiganiraho ugasanga rimwe na rimwe fragments ni wowe zagarukiye z'inkuru ubu rero afite ubugeni bw'ukuntu inkuru yayitwara ku buryo usanga za fragments z'inkuru zose zagiye nta nimwe yagarutse muri surface yaho yicaye ibyo rero navuga ko ari bimwe muri ya ati y'ibarankuru nicyo navuga ngo icyo nakimusomyeho nakimwigiyeho hanavuga ngo nzakimukumburaho yego ni iki abantu badakorana na Scovie umunsi ku munsi ni umwe mu bagore bakunda kugorwaho cyane mu itangazamakuru ni umwe mu bagore bakunda bakunzwe n'abantu benshi cyane ni iki abantu bamwibeshyaho Scovie icyo
ukunda burya kiriro ratifu cyo ntabwo nyigarukaho. Mhm. Ratifu no kuvuga buri wese abibonoko. Mhm. Icyo bamwibeshaho nacyo ndavuga iki se? Akenshi icyo munyambona bakunda kugaruka bona ubwo babimubwira namahane. Mhm. Ariko nkange babanye nawe amahane wenda bishingira kuri tongo kuko bumva ganira avugana imyuka kuri mikoro kandi ubundi abagore bo mu Rwanda babamenyereye gutwaza gake we rero ahubwo nyine akazi k'itangazamakuru ariko gakeneye imyuka ntiyakoresha ibyo bigatuma wenda public ishobora kumusoma nk'umugore w'umunyamahane ariko nkange wabanye nawe icyo gihe urumva umuntu niba twarabanye muri plateau y'amasahane umuntu ubizi neza ko nibura iminsi itandatu mu cyumweru uwo muntu muri buburi buryo uwo muntu uba wamumenye yego iki ngiki ndakikubaza gisa nkaho ari ikibazo kimwe ariko gikubiye mu bibazo byinshi mu kugisubiza kugira ngo n'abantu basobanukirwe neza byaba byiza uje kugenda udetaye kuri buri kibazo byavuzwe yuko Scovia yirukanywe aho ngaho musanzwe mukora namwe ahururaga mu kiganiro bivuga yuko agiye kwerekeza kuri Radio Rwanda nk'uko ndi kubibona muri comment ziri imbere yanjye ndetse binavugwa yuko agiye kwita shinga televiziyo ye ejo bundi mu kwezi kwa cyenda ukuri kw'ibyo ngibyo nk'umuntu mwakoranaga mwahoranaga umunsi ku munsi ejo hari ikiganiro twagiranye nawe maze kubona izo komantari waza kugifataho reference no mutukeneye gusubiza ababyibaza icya televiziyo cyo avuga ko gushinga radio cyangwa televiziyo nawe abona ko avuga ko bagemwishuriza kandi akababona ariko ko ibyo ari ibyaza nawe akabyakira nuko abisubiza yego cyakora ngende kuri komantari nange nagiye mbona na mbere yuko ejo atandukana n'umukoresha we narabibonaga yego nange narabibonaga babyandika icyo kuri arabiye icyo se cyo icyo ntabwo ari cyo yego icyo kwirukanwa nacyo n'umukoresha nacyo sicyo kuko urebye ubutumwa ejo umuyobozi wa BNB Kigali FM yamusubije kuri Twitter Bwana Castar yego babanaga kuvuga amasezerano ubwo ndanga ko umugisha amazina y'abakuru kuko umukoresha wanjye araguhatse ntabwo bamuvuga uko wishakiye umukoresha wanjye sinya ndeba abakuru mu ruhanga Mugabe yavuze yuko umuntu aba uguhatse ntabwo umuvuga cyangwa umureba uko wishakiye kandi aguhatse neza rero buri umwe yavuze ko kubw'amasezerano uwo ni Scovia ati kubw'amasezerano twabanye neza kandi turangizanije neza yego ndetse byari byiza kuguma muri timu nubwo bidakunze umukoresha nawe ati nibyo wabaye umukozi mwiza ndetse muri ekipu uzakumburwa nuko buri umwe asubiza icyo kwirukanwa cyo ntagihari yego Jona ndumva nagushimira n'ukuri ugeze neza nyari kutuganiriza ikirenze kuri ibyo reka nange ubwo nze mu kanya nyarukire kuri Ronga na siyasa ni hamwe mu hantu nsigaye nkura amakuru menshi cyane ajyanye na wahakurigeze mu Burusiya muri Kongo bira bintu urabishoboye cyane rwose Imana ikomeze kukugirira neza n'abakunzi ba Max TV bakeneye amakuru asa nkaho mu byukuri yuzuye bajye baza kuri Ronga na siyasa komera cyane kashye yego reka rero mushimire cyane bavuga neza Jonathan nkomeze ne yandi makuru menshi cyane bari kugenda avugirwa hanze angaha nerekeze handira rika nerekeze muri Kongo uyu munsi M23 ndetse na Kongo nkuko nakubwiye ko ibyaba ngaba nabyo rimwe na rimwe ari umuntu abatabisobanukiwe reka ndebe kuri TV1
Hanyuma rero habakara makuru menshi cyane avuga yuko MVN turi amaze kugera ahantu yitwa Butembo nkuko uri kubibona muri kano ka video. Namakuru avuga yuko imirwano ejo yari imeze nabi hagati ya FRDC Wazalendo ndetse bahanganye n'umutwe w'inyeshyamba wa MVN turi cyangwa se M23. Mu byukuri ni mu gihe amasezerano y'amahoro yari yasinywe cyangwa se agahenge bose bari bemeranije yuko nta kintu katanze, ariko abasobanukiwe cyangwa se inzobere mu bijyanye n'umutekano wo mu karere reka twumve icyo zibivugaho n'abanyamakuru bagenzi banyendetse bari kumwe na abasesenguzi. Ariko ubundi wowe iki kibazo cyo muri Kongo, mu gihe Kongo izaba igifite amabuye y'agaciro, mu gihe Kongo izaba ifite amashyamba, mu gihe Kongo izaba ifite inyamaswa, mu gihe Kongo izaba ikingana gutya, mu gihe amahanga azaba gikoresha Kongo nk'uburyo bwiza bwo kuyobora Afurika ndetse no guca intege Afurika, mu by'ukuri abantu bavuga yuko muri Kongo cyangwa se intambara ya M23 ndetse na FRDC bimeze nk'ahari imikino y'abana yo kwishanya birangira bose n'ubundi bongeye bagasubira mu rugo kandi baseka ibintu babishikije. Ubu Kongo yagurutse indege yayo hejuru ya zone ya M23 kava ko yavogereye kirere cya M23 adekare igihugu. None wumva ikintu gishekeje n'umuvugizi akirwana ati ntago twigeze tuvogera ikirere cya M23. Uzi ko Kongo yabitegura wa mugani kurekera M23 ibice byayo ikabyobora. Irimo kurunda abantu n'ibikoresho n'agakoresho kandi M23 ejo yaravuze atariko barimo no kujya muri zone yacu bashyiramo ibirindiro. Sinakubwiye nti hari mbaza amayisha nti hari abantu bashaka kuza behind urabona batabaye nka Zelensky ujya gufata Kursk mu Burusiya asize urugamba iwe nabo rero bari kujya mu birindiro kaza ndebe mayisha ndetse n'iriya ndege nubwo babihakanye yarahanyuze yakajugujwe igihe zibunaga n'abayirasaho ngo yaturutse mu bihuru biri hafi aho ibana ngo bayikubise amasasu y'insazi bayirasheho icumu cya muri Uganda cyaduka ntabwo babinye igihe. Ejo noze numva mama mama urwagasaba ari kuvugana n'umuvugizi w'igisirikare cya UPDF cyangwa se umuvugizi w'igisirikare cya Uganda ari kuvuga yuko amubaza ati hehe tarike se iyo ndege numvise yaba yari iserekeza mu kirere cy'igihugu cyanyu cya Uganda cyangwa se yagumye hafa ngaho, bivuga yuko iyo ndege rwose ngo bayikurikije akantu mu mabuno kakayikurikira rwose kayerekeza itagombaga nayo kuba iri kwerekeza yanditse ubwo se ntiyavogereye ikirere cya Uganda akwereka ukuntu n'indege ya Uganda yavogereye ikirere cyabo gikasatukirayo umva mutabar kuko nawe yitangira comment ya drone bora rero ikintu kirimo je kintu mbona kandi kinakomeye tugiye kubona faza yindi y'intambara ikaze gitugiye kubona faze yindi ntambara ikaze nabwo turibuze kujya mu bintu byinshi cyane, ariko namwe nk'abantu tuba turi guhanira duhana ibitekerezo byinshi cyane bitandukanye mujye muri comment muduhe ibitekerezo byawe mu Venezuela na Congo cyangwa se na FRDC Wazalendo urabona mu byukuri koko bizarushaho gukomera cyangwa bizakomeza kube nk'umukino w'injangwe n'imbeba. Hanyuma nk'uko Mutabaruko yaramaze kubivuga ati ibingibi urabona bitameze nka Ukraine ndetse n'Uburusiya. Uburusiya bwateye bwarashe misile zikomeye cyane mu gihugu cya Ukraine ndetse bwica n'abaturage batandukanye bo muri kino gihugu, ariko kandi abanyama abakurikirana hafi politiki y'iki gihugu politiki yo mu burasirazuba bwagati bw'isi cyane cyane ahangaha nyine muri za Ukraine mu Burusiya n'ahandi hafi ahangaha muri Middle East ndetse no hirya gatoya baravuga bati se bigende bite kugira ngo perezida wa Ukraine aho kugira ngo adefende igihugu cye arebe nimba badashobora kwavansinga bafata utundi duce dutandukanye, ahubwo we akavansinga ajya gufata uduce mu gihugu cy'Uburusiya mu gihe intambara imeze nabi mu gihugu cye n'ubundi cya Ukraine. Ariko ubundi wa mugane byumvikana gute urajya igihugu cyawe kingana n'intara imwe cyangwa se n'agace kamwe k'igihugu uri kujya gufata, kandi mu byukuri Putin we ari kwavansinga muri kino gihugu cya Ukraine abarasongera ngo nkuko uri kubibona Putin we yakomeje kwinjira muri kino gihugu n'ubundi cya Ukraine. Ariko
Ukraine nayo ikavansinga yerekeza muri kira gihugu cya Ukraine kirango muri kubona ibisasu ko bimeze nabi mu byukuri ahangaha urabona ko ntabwo byoroshye abi na gatoya ibitekerezo bibari byinshi cyane ariko nawe tuba dushaka yuko utubwira iko ubitekereza bizarangira gute ino ntambara y'Uburusiya ndetse na Ukraine se koko Uburusiya bugomba gufata Ukraine bukayirambika cyangwa se bazakomeza kwica abaturage b'inzira karengane cyane ko burya intambara y'ibihugu akenshi na kenshi abaturage nibo bayigenderamo inzara gupfa guhunga kuvanwa mu byabo ndetse n'ibindi bintu bitandukanye hano ari umuvandimwe witwa Even umwe mu bantu bakurikira ino ntambara yo mu gihugu cy'Uburusiya ndetse na Ukraine we hari uko abyumva nuko abitekereza reka twumve icyabaye nuko imiji myinshi irimo nka Kiev mbese mu byukuri kimwe cyakabiri cy'igihugu ubaza ubuso bw'igihugu cya Ukraine kimwe cyakabiri cy'igihugu cyagabweho ibitero icyarimwe Perezida Zelensky ubwe yavuze ngo twarashweho drone zirenga ijana na misile zirenga ijana icyarimwe ariko wese asaba ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi Uburayi na Amerika ati muduhe uburenganzira dukoresha intwaro zacu zirasakure indege z'Uburusiya zahise zikemboringa mu birere bya OTAN muri Polonye na Suède noneho umuriro bomena muri Suède muri Ukraine ariko indege zabo ziri guca mu birere bya OTAN nko kubabwira ngo noneho akati mukojeje mu ntozi nta kibazo reka zitondagira uko byagenda kose ntabwo Ukraine iza ku withdrawing ingabo abantu babitekereze gutyo niba nubwo bushobozi kibufite ariko kuko ziri angabo naravuze ngo muri risque zifite harimo risque yo kugoterwa hagati zikazasigara nta buryo na buke bwo gusohoka zisigaranye ariko nibuka ko Uburusiya ubu ngubu ndakubwire ikimenyetso gikangije amazi nuvuga ngo amazi n'umuriro mu bice bya Kiev urwa mukuru yego nta amazi nta muriro bafite ntabwo ariho gusa Kharkiv wari ntabwo ariho mvuze cyane mvuze mu rwa mukuru ariko na hand navuze uturere 15 urumva ko ntabwo biba byoroshye mu byukuri uturere 15 rereka nkubwira kuza kubaramo dutatu cyangwa tune twihariye ubareza polisiya centre nucléaire ya mbere ikomeye muri Ukraine ubare Kiev umurwa mukuru ubare Kharkiv umujyi wa kabiri munini muri Ukraine nurangiza ubare Sumy ituma nkubwira Sumy niyo bakoresheje bagaba ibitero muri Kursk iyo rero abashyira bamaze iminsi bakora ikitwa pondering ha hari bagusha urubura rw'ibisasu sibyo iyo ngenye ifata nk'ikimenyetso cy'uko zangabo za Ukraine zishobora no kuzaburaho zica zisubira inyuma Sumy zanyuzemo ziza ntabwo umuriro uzima bahashyize maguma hari ikirunga kiri kuruka ubudahagarara sibyo barangije bamaze kuzonga aho Sumy imbere ingabo za Ukraine bazibujije gukomeza sibyo zagerageje kumanukira Belgrade biranga izo ngabo nibikomeza gutya ziracahe zisubira inyuma n'ibitekerezo by'abantu batandukanye n'ibitekerezo bye bwite abari ibitekerezo byanjye bwite nawe ubufite ibitekerezo byawe bwite niyo mpamvu tuba twabahaye rugari n'urubuga kugira ngo tuganire ndabashimiye cyane tuba dufite amakuru menshi cyane tugomba kuganiraho n'ubundi gahunda za Max TV zo n'ubundi kabara kagaruka rewe nimba warakoze subscribe banze ukande no kuri like na kintu bitwaye n'amasegonda make cyane kugira ngo tujye tubana muri gahunda zacu za buri munsi nshimira abantu badukunda mu buryo budasanzwe of course kasi episode that's my name Kabu.